Bavuga ko umuntu ari umwangavu cyangwa ari ingimbi ku muhungu ni igihe afite ububasha bwo kuba yatera inda, umukobwa noneho ni igihe afite ububasha bwo kuba yaza. Umukobwa aba yemeye ko yatwita cyangwa aba atatwita. Ni igihe umukobwa aba ajya mu mihango, abona imihango nyine guhera ku myaka 12. Wibaza ese nawe ujya wibaza ngo ni ryari umukobwa aba yatwita? Ko nyine buri muhungu nyine wese ugeze ku myaka 12 kuzamura, icyo gihe aba afite ubushobozi bwo kuba yatera inda aramutse yishe mu mibonano mpuzabitsina, nawe akaba yayisama. Noneho maze nyine ku mugowe w'umuhungu ufite imyaka 12 kubera kuba utaramenye yuko ko uyifite iyo myaka, hari ibimenyetso bigaragara nyine yuko wayujuje. Hariho kwiroteraho ku bahungu, hariho kuzana ibiheri mu maso, ariko se benshi bibabaho, uniga ijwi. Ibyo byose nibyo byerekana yuko ushobora kuba watera. Hello, nizera ko umeze neza abakunzi banjye. Amazina yanjye ni Muhoza nkuko bisanzwe, murakaza neza kuri YouTube channel yanjye Muhoza Rwanda. Ubu nyine nkuko bisanzwe ni ibiganiro tuba tugenda dukora. Ubu narinje ku kindi kiganiro nyine ku myororokere, ku buryo kwamenya imyororokere, uburyo umukobwa abasha kwikorera isuku, uburyo umuhungu yakirinda gutera inda no kwandura indwara zitateganyijwe. Ndi kumwe na mugenzi wanjye, nawe ndabizi nyine na mugenzi wanjye duhorana mu buzima busanzwe, nawe ari turaza gufatanya, turaba turi kumwe. Amwikaze. Murakoze. Amazina yanjye ni nka yandi n'ubundi nsanzwe kuri no channel, ni Kelly. Kubaje ari bashyashya niyo mazina yanjye nitwa. So genda ukore subscribe na share ku biganiro tugenda tubagezaho ndetse n'ibindi byiza cyane. No munsi rero ngewe ndavuga ku bahungu kuko abakobwa cyane ntango mba mbizo nziho bikeya nyine, ariko namwunganira kuri bikeya. Ariko nyine guys, tubazo nyine tugiye kugenda tubazanya ku buzima bw'imyororokere, no kugenda tubazanya. Nta kibazo. So ubwo rero reka dutangire mubaze. Iyo bavuze imyororokere wumva iki? Iyo bavuze imyororokere, imyororokere nyine kuri ngewe numva ari uburyo umuntu nyine abyiruka, nyine agenda umubiri ugenda uhindagurika, nyine kubimenya ni n'ingenzi. Okay. Kuko ari igihe uva uri umwana ukagera mu gihe cy'ubugimbi, ukava mu gihe cy'ubugimbi ukanakura nyine ukabazavamo umuntu w'umubyeyi mu busaza. Nese ni ryari bavuga ngo umuntu ni umwangavu cyangwa ni ingimbi? Bati ni ryari nyine bavuga ryari? Igihe bavuga ko umuntu ari umwangavu cyangwa ari ingimbi ku muhungu ni igihe afite ububasha bwo kuba yatera inda, umukobwa noneho ni igihe afite ububasha bwo kuba yasama. Nese nyine ubwo bubasha bugira afite imyaka 2, 3 nyine abugira ryari? Umukobwa apana umukobwa nyine, ku mukobwa cyangwa umuhungu nyine ni ryari bavuga nyine ni umwangavu yatera inda? So nuko nyine hari ibimenyetso nyine bigenda bigaragara, hazamo kugira ibiheri mu maso, umuhungu anaza kuniga ijwi, ndetse ku mukobwa we ngo numva nyine ngagira ijwi ryiza nyine, ariko nyine ikibigaragaza rodere tugenda tuzanye. So guys, rero reka dukomeze. Nawe nimba ari byo afite araza kumbaza arambaza, nyine tujye kuganira ku myororokere. Wenda ntago tuzi ibintu byinshi, ariko turagerageza namwe ibindi mudusapotinga, nyine mudufashe, nyine twungurana ibitekerezo. Rero igihe cy'imyororokere ngewe ku ruhande rwanjye nzi ko imyororokere ari cyagiye umuntu ageze, avuga ingimbi n'umwangavu. Iyo umuntu atangiye kuba ingimbi n'umwangavu, cyagiye nyine aba bageze, wenda nyeka ko ari imyaka 12. Ngo umukobwa ariko ngo ashobora kuba byatangira ku myaka 9 nyine kujya mu mihango. Iyo wazanye erega biterwa n'umuntu, wenda nuko ameze n'ujya mu mihango afite imyaka 8 bitewe nuko yakuze n'ubuzima yakuriyemo, nyine bikaba byatuma yatwara inda gutyo. Nanone rega kumera amabere ntago ariko gutwara inda. Ni nkuko kumera wenda kuzana ibyo bihe ntago ariko gutera inda. Igihe ako nyine icyo gihe buri gusa aba ari imihindagurikire y'umubiri, ariko icyo gihe nyine kiba kiri kukwereka yuko uri kuva mu bwana uri gukura, kuko nta mwana muto nyine ujya uzana ibyo biheri mu maso.
nese ukeka ko abantu bose bafite ibiheri baba bari mu ntuza? abenshi nyine baba bageze muri iyo myaka babizana. Okay, so nyine reka wenda nkubazeho tubazo duce mbifiteho, ntabwo mbifiteho uburambe, nkubaze nk'utubazo dukenya ku myororokere, nanjye mbaze nta kibazo. Iyo bavuze imyororokere aba ari ukororoka, niko mbizi. Ese ni ryari umukobwa aba yemerewe kuba yatwita, ni ryari aba yemerewe nyine aba atatwita? Ubu ibyo ngibyo biba nyine umukobwa n'ubyimenyera, nyine n'umenya ubuzima bwe, ukumva akamenya nyine igihe yatwita no mu gihe atatwita. Nyine sinzi nyine kuri kwezi ahubwo nawe wakubara uko nyine ari we byabayeho, urabizi uburyo batwita abakobwa. So guys, nyine urabona ni ryari umukobwa aba yemerewe ko yatwita cyangwa aba atatwita. Ni igihe umukobwa aba ajya mu mihango, abona imihango nyine guhera ku myaka 12. Iyo wibaza ese nawe ujya wibaza ngo ni ryari umukobwa aba yatwita? Igihe umukobwa aba ajya mu mihango afite nyine navuga ngo yarameze amabere, afite nyine abafite nyine ikintu kibigaragaza umukobwa yatwita. Ni igihe ageze mu gihe cy'imyaka guhera ku myaka 12 umukobwa aratwita, by the way. So kandi n'umuhungu ndakeka yatera. Nose ni ryari umuhungu atangira kuniga ijwi? Umuhungu atangira kuba yaniga ijwi, njye natangiye kuriniga mfite mu myaka 14. Ariko na 13 bitewe nyine ubu ngubu byarahindutse. Imyaka nusanga ari kurinigira ku myaka 13, 12, ariko aho ngaho niho bihera nyine kuzamuka. Okay. Nukuri guys, rero reka tubagire inama njye na mugenzi wanjye dufatanye tubwirane kungana ibitekerezo, ngiye kuzamuka niba umva hari ikindi kintu nyine warenza urambwira. Imyororokere pe abangavu, urubyiruko nirwo ndi kuganira narwo ahanini. Ejo bundi twavuganye nyine tukuvuga nyine ku myororokere, uburyo umuntu yakora isuku n'uburyo yaba ari ukwezi. None reka tuze uburyo wakirinda gusama no kwandura n'izindi ndwara zijyanye mu mibonano mpuzabitsina. N'igihe umukobwa aba yatangira kwitwara mu gihe ageze muri iyo myaka, kuko ejo bundi abazaba umwari nyine aba ari umwari, ejo bundi abazaba umutegarugori, akazabasha kuba yarira abana nyine kuba yaha indera abana biwe. Umukobwa nimba uri umukobwa ntabwo akitwara nkaho uri umwana. Umukobwa kubera ku myaka 12 wamaze gukura, nimba uri umukobwa tangira kwitwara nk'umukobwa, wiba umwana. Uri umukobwa ukaba utazi ko wakora isuku mu cyumba cyawe, ukaba uri umuntu w'umukobwa ufite imyaka 12, ariko ababyeyi nabo bagombe bafashemo abana babo. Nimba uri umubyeyi umwana wawe indero, umuhe discipline, umwigishe kuba, umwigishe nyine uburyo yakwitwara mu buzima, uburyo yahindura nyine akaba nyine. Hari ukuntu umuntu aba ari umukobwa akaba atazi koza ibyombo agize imyaka 12, akaba atafata umwunga kubure cyangwa atazi no kwikorera isuku. Umukobwa urubyiruko mufatanye n'ababyeyi banyu, mubabe hafi, mubagira inama, mvugisha uburyo nyine bakibura no kwiyubaka. Ariko nyine urubyiruko rwo muri no minsi cyane cyane abangavu b'abakobwa basigaye baterwa inda, ariko harimo kutabimenya, kuko ngo harimo rega n'utarize nubwo bavuga ngo ku ishuri bagenda babyigisha, ariko harimo n'abataragize amahirwe yo kubyiga, cyari n'abarimu bakigira n'ubwoba bwo kubyigisha abana kugira babashe kuba babimenya. Ibyo ngibyo ntabwo twavuga ngo n'abarimu baba bari kugira ngo ubwoba nyine rukumva umwana gutwita pe ntago ari ikibazo nyine. Ntago ari igihe biba umuntu yabigizemo uruhare cyangwa atabigizemo uruhare. Nimba uri umukobwa ukaba ugiye nyine gukora sex, kwafinga sex no wenda na boyfriend wawe, ndabizi ntago ndi kubigisha uburayi, ntago ndi kubabwira ngo mbigishe uburayi, ariko ndi kubigisha uburyo basi wanakwifata mu gihe byanze kuba watwita pe. Ni umuntu turi abantu dufite umubiri. Nimba uri umukobwa wakwifata ukumva byanze, ntago ari ubwa mbere, ntago ari ubwa kabiri mbibabwira. Hari ikinini gituma udatwita, hari igituma utandura sida, hari igituma nyine ukaba wakoresha n'ubundi buryo bwa kondo. Kandi umukobwa nawe byabayeho pe, ntago nyine nguciye intege, ntago nguvuze nabi.
kubera nyine kuba byarakubaye no kwakihanga cya mbere ni ukubireka byakanga ugakoresha ubwo buryo byakwanga ugakoresha ubwo buryo pe ntabwo ari byiza kwishora mu mibonano mpuzabitsina idakingiye murabizi inda zitateganyirijwe indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina ibyo byose nibyo biganje urubyiruko ugasanga urubyiruko nyine kugenda rusenyuka yego rero inama nabagira ni uko bakirinda kuba kwishora mu biyobyabwenge inzoga biriya bintu ababyeyi bafata umwana guhera ku myaka 3 umwana azi muri telefone arira telefone ukayimuha biriya bintu nabyo nagira ngo mbigireho inama ababyeyi ntabwo ari byiza kubona guhera umwana agize imyaka umwana ntabwo aba yemerewe guhera ku myaka 2-3 ntabwo wemerewe kumwereka televiziyo umwereke telefone ngo ajye kureba ibitete n'ibyo byose biriya bintu ntabwo ari byiza iyo umwana birebye bituma hari ukuntu nyine bituma kuvuga byanga nyine kuvuga bikamunanira akaziza nyine ahera muri ibyo ngibyo bikagenda bikamujya mu mutwe akazakura ubona nyine nta kindi kintu azi biriya bintu no kuri ababyeyi mu byigaho mu birebe neza no kuri ntabwo ari byiza nta kuntu umwana w'umwaka umwe uzatangira kumureresha telefone amezi 2 ukamureresha telefone ukamureresha televiziyo umugire mwisubireho kuri buri kwica umwana wawe kandi ejo bundi no bizageraho ingaruka ejo bundi numubwira ikintu akaba atacyumva akaba yakura hari ubumuga nyine sinzi ukuntu hari indwara ntago nzi ukuntu bahita nayibagiwe nibagiye izina ryayo hari indwara ituma umwana kuvuga bimunanira akazaza ubona akaba nk'ikigoryi kandi niwe bumwiyiciye rero inama nabagira no kuri mwite ku bana mureke kubareresha amatelefone mureke kubareresha amateleviziyo rero guys nicyo nashakaga kubabwira pe niba mugenzi wanjye hari ikindi kintu yakongera navuga ku bahungu ko nyine barubyiruko ariko nyine buri muhungu nyine wese ugeze ku myaka 12 kuzamura icyo gihe aba afite ubushobozi bwo kuba yatera inda aramutse yishe mu mibonano mpuzabitsina nawe akaba yayisama noneho maze nyine ku mugore w'umuhungu ufite imyaka 12 kubera kuba utaramenye yuko ko uyifite iyo myaka ari ibimenyetso bigaragara nyine yuko wayujuje hariho kwirotera ku bahungu hariho kuzana ibiheri mu maso ariko si benshi bibabaho uniga ijwi ibyo byose nibyo byerekana yuko ushobora kuba watera rero babandi birirwa bashuka ari imvugo nsigaye numva bavuga ati ibi biheri dufite mu maso bizatuma ngo ninkora sex n'umukunzi wanjye cyangwa n'umuntu wanjye nkunda ibiheri bizagenda bishire no kuri pe barabeshya biriya bintu sibyo biriya bintu n'iby'imyaka iyo biraza bikanagenda nanjye ubu ngubu nari mbifite byinshi cyane ariko ubu ngubu byarajyara imyaka bigeramo